muri rushanwa niki cyabafashije kwitwara neza wabonaga musa naho muri ekipe iri gukonvenka kuruta izindi wenda n'ubwo mwabuze amahirwe. Okay, cya mbere na uvuga ni urukundo, dufite urukundo, solidarite turayifite n'abandi tubereka urukundo, solidarite abantu turi hamwe, niyo mpamvu turikora neza, turukina neza nuko. Ako rule wenda wowe kuva muri Mukura Victory Sport kongera kugaruka muri ekipe ya Police Football Club ntabwo ujya usubira inyuma, ni iki gifasha rule kuguma ku rwego rumwe? Cyambere cyo kimfasha jewe ni discipline kwanza. Cyambere ni discipline yanjye, nanze igenda ndifata muri mupira kubera ngomeze ngine mupira. Aka kanya muri group ya Police ni group watugira hiki, ni group ubona ihagaze gute? Ubwo ndavuga mugiye kujya muri championnat, ni group ubona ubarira hehe? Ni groupe nziza cyane, ni groupe dufite abakinnyi beza, dufite abatoza beza n'abayobozi, ni ekipe turi kwitegura irushanwa, championnat n'igikombe cy'amahoro byose. Lule, kuri wowe ejo bundi bari gukora iperereza kuri immigration ndetse uri no mubo batumyeho, ubundi bihagaze gute? Lule wenda ari n'abavuga ko atari umunyarwanda, bose bagire iperereza ibyo bashaka, je ni umunyarwanda 100%, papa wanjye ni umunyarwanda, je na bintu byo guca pembeni byose birahari, ibintu byose na papa wanjye arahari. Uvuka hehe? Navukiye Burundi. Wavukiye Burundi. Papa wavukaye? Avukiye Burundi nawe. Byose arabifite by'inyarwanda. Ni ukuvuga ngo mu babyeyi babiri ufite, papa wawe ni umunyarwanda, mama ni umurundi. Ye. Wari umaze igihe kingana gute i Burundi mbere yuko uza mu Rwanda? Iyo navukiye Burundi, naje mu Rwanda igihe naza gukina muri Kiyovu 2013-2014. Ejo undi mujya kuri immigration, irangamuntu baragusubije kuko ari nabo bazisigaranye, wowe uracyayifite? Byose njye ndabifite na passport ndabifite, byose ndabifite. Bako iperereza ryemeje iki kuri wowe? Bose barabe muri dossier ya papa wanjye iri ari muri immigration, urabona ko njye ndi umunyarwanda nta kibazo mfite. Rure, ubu ngubu aka kanya abantu batanye no kugutekereza muri ekipe nationale, ni ikintu wakiriye gute? Witeguye kuba uhamagawe wajya gufasha ikipe y'igihugu Amavubi? Njye ndi tayari kabisa, indego zanjye zo ni gukina mu Mavubi, niyo mpamvu njye ndi tayari. Urabona aricyo gihe cyo gukina Amavubi? Ndi tayari, nagiye ndi tayari iminsi yose, njye ndi tayari kundi bamagaye batamamagaye, njye ndi tayari. Urabona Amavubi aka kanya wabonamo umwanya? Umwanya ni kugwanira, abakinnyi beza bose muri Mavubi, ariko kagenda mu mwanya ni kugwanira, ni gukora cyane ukabona umwanya. Lule, hari abantu bajya bashizikanya ku myaka yawe, ubundi Lule afite imyaka ingahe? Oya, nta cyo urakoze.